Reka nshimire wowe wakoze subscribe kuri iyi channel yacu. Reka nshimire wowe ukunda filime Umwari Series. Mukomeze mukore subscribe, ubundi tugeze ku 100,000. Ariko nabazaniye indi filime nshyashya. Aya basiya, rebe hakuno muri karitsiye intambara zavutse do. Batavuze ngo musohoke. Moso, zana hano, zana hano, zana hano. Gasasira muramuzi, ni umuhitinzi muri karitsiye. Nasohoke. Baramuzi, ndamushaka. Bamurebera ku rutugu. Wowe nde umushaka? Ucezereza ngahe iryo wabiryana pe. Wabijyana gute? Wangiriye impuhwe ko ndi imfubyi. Gutwita byo ntago birimo. Utazabihonda mukanene. Kare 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 kare. Reka ni muzima. Ni ukuri bandya ndi muzima, ko ndi imfubyi sinushaka. Bamwicishije icupa. Papa yari yicishije icupa mama, urebe. Kumbwira ngo nkamwima ibintu. Njye mwime bwombo. None. Ukamwima. Yanyica. Iyambaga yansiramura nta kinya, yahita anyica. Iyo mbimenya ko ari we nzabyara, Sha mwana, uriya munsi nari gusiba. Imbaraga nari kuzikoramo ibiraha kabisa. Ruvi hakuno hari uwatahutse, menya yarahukanye akabura ujya kumucyura. Imana ibahe umugisha kandi turabakunda cyane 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 cyane. Ndavuze ngo ca hano. Ndavuze ngo ca hano. Bwira mama Rwera aze hano. Mama Rwera! Ndavuze ngo jya kumubwira nawe aze hano. Nabahazi. Mama Rwe! Nta maguru ufite. Nguriya Jya araje. kumuzana njye nimukansuzugure mwana. Mashyano mwe. Ciao muzane. Mama Rwe! We mama Rwera. Ngwino hano. Dore ukuntu kiza kijatajata nkaho nta maguru kigira. Cano se vuba n'urwo rutwe rumeze nk'uruhara. Umva rero mbabwire. Muri kunyumva neza? Mwabanguruye ayo matwi yanyu, muri kunyumva neza? Nabahaze, nabahaze, nta muntu ngikeneye kubana nawe. Buri wese afata utwangushye twe yicireho yigendere. Ntagire umuntu nongera kubona mu maso yanjye. Turumvikana neza? Aho mwahereye, aho mwahereye, ngaho Karine, ngaho mama Rwera, ngaho Karara, ngaho Birasa. Cyakora Birasa we ngomba kumwihanganira kuko ari umugabo wanjye. Ndafunga umwuka tubane uko Imana ibishaka. Weho sasa rero, weho Karara, wowe wigize inshingamatwi, wewe uzi ko wantwariye umwana, wangize injiji, wampinduye ikigoryi, turabana ku buryarya, ukancaho ugaseka, sinzi sinzi sinzi, wangize ikigoryi. Ugende, ndashaka kumenyesha ko bidatinze umwana wanjye nzamubona. Uranyumva neza? Ndavuze ngo nawe rero nenda wumvire hano. Ese umwangiye nakoze iki? Ndavuze ngo mvira hano. Umwangiye rwose nashatse no kugenda na mbere, ariko Wagiye? Ntabwo nagenda umwana wawe ataraboneka rwose. Arewe! Eh? Bavuga yuko ngo warushije ngo impuhwe ngo nyina w'umwana ngo ashaka kugira uti ushaka kurya umwana wanjye. Ntese. Cecekaho! Simvuge wowe ngo umvugiremo. Wowe mama, wowe uri kuvuga iki? Ko ndi kuvugana na mama Rwera, wowe uri kuvuga iki? Uri kuvuga iki ra? Natwe ntituba dushaka Ziba. Ziba! Ngo iki? Urakoze kuza. Nizere ko umeze neza. Ameze neza, ntubibona se? Ariko se avuga, reka mbaze rwose. Iyo nguhamagaye ikibazo cyawe cya mbere kikaba amafaranga, utekereza ko amafaranga nyahinga? Uyu ni umwero wayo ndasarura. Komeza umbwire, ndakumva. Mereza iyo flash. Tubanze duciringe wana, urabizi ko ibyo ibyanjye nawe tubiziranye, tubanze tuvugane. Flash uri kuyinyaka wabanje kumenya ibibazo ufite? Avoka, iyo ndimo kureba uburyo urimo kugenda unkwepa kwepa, undindiza undindiza, ubu kuba ndi hano usanze ndasetse. Si ubundi ahantu nzanye ni hehe ko ariyo yayo? Urabona nsetse? Iyo ugenda mbundabunda mbundabunda meze nk'imbwa ivuye kwiba, urabona nsetse? Umva rero Domina, inshuti yanjye, nako mukiriya mwiza, umva reka nkubwire, njyewe nahuye n'ibibazo, wenda nawe ubwawe ndaguhamagara ntufata telefone. Ibibazo Ariko bimeze gute? Icya mbere, uri mbere yo kunyaka flash, banza umenye ngo ya flash nakubwiraga njye nayihaye polisi, urumva, narayimuhaye. Hanyuma se ubwo izagera mu maboko yanjye gute? Ariko avoka, ubundi ibintu ukora warabyizeye cyangwa ni kwa kundi mwigira amanyamitwe ukigira umunyamategeko utari nawe? Kuko ikibazo cyanjye iyo nkirebye mbona urimo kukidebekera nk'icyakunaniye. Ushatse kumbwira ngo? Ubundi warize, ibyo ukora urabizi? Hey. Wagiye kumpereza akazi se utanyize? Wowe ushaka kundira Ntabwo umwana? nagenda urakaye gutyo. Mama rwe, uravuze ngo ushaka kumekenyera umwana? Oya rwose, umwana ntabwo mbivuze. Ubundi se reka mbabwize ukuri, wowe warabyaye, bidatinze nawe uzumva umubabaro mfite. Oya, umwana. Niba mutegereje kuzajya mubona amarira yanjye, amarira narayahanaguye, sinzongera kuririra mu maso y'abanzi banjye. Umwana, ndakwinginze. Icyo cyo narakirahiye. Reka umwana wawe basi abanze aboneke. Ndavuze rero ngo ugende. Noneho tuzabone kugenda. Niba rero uza ahari, genda umuzane ugende. Ntaho nzi umwana. Nga rero mvira hano Ntahabwirwa rero. n'iki? Mvira hano, ntabwo ngishaka kubana nawe. Njyewe nari ntetse ariko na Wowe mvuze wowe ceceke. Uteka iki? Warateka ibyo wahashye, urateka ibyo wahashye ra? Ntabwo ari birasoma wahashye, warangiza ukajya kunundwa, ukarya, ukaza kumfatiraho weho. Noneho wowe mama rwera, ndavuze ngo mvira aha, mbona ivumbi simbona abantu. Mwambabara nzagenda umwana wawe. Reka nkubwize ukuri, mama rwe, n'ubundi ntabwo nabonana weho. Uri incakura wowe, uri indaya, uri kumva? Uri indaya yaje kwijijisha muri uru rugo, ukigira akantu k'agatindi, akantu k'agacakura. Arewe, tuvuge ko udakunda umugabo wanjye, n'ubundi mbona kuvugira, sinzi, ndapfa kuvuga mama rwera ngo yareka mama rwera ibiki n'ibiki n'ibiki. Ese ubundi wamumbwiye nkaruvamo ukarusigaramo? Madamu, wambwiye nkaruvamo ukarusigaramo, ko nabonye uzi kwishyanura ku mugabo wanjye, nsigaye mvuga nawe ukamvugiramo. None iyo umubonye di uratereka amaso, uba utereka ibyo binogo byawe, utereka iki? Utereka ibyo bijisho byawe sa ubiterekera umugabo wanjye yakubwiye ko agukeneye. Mwana we, ureba nabi, ni ukuri umugabo we ntabwo. Reba nabi, uravuze ngo ngira amaso mabi, ngira amaso mabi, ngira amaso mabi wanjije. Ntabwo ariko nshatse kuvuga. Ngira amaso mabi. Oya, nuko nari mvuze ngo ureba. Wowe ugira ameza? Oya, ureba Ugira ameza ra? ibitajyanye Ugira ameza? Ureba ibitajyanye. Wowe uri kureba iki? Nta kintu ndebye, nuko nta nubwo. Wowe uri kureba Njyewe ariko nari nitekeye nsubiye hano guteka. Uteka iki? Fata imyenda yawe weho rero mama rwera, nkubure, ndavuze ngo nkubure imbere se we njiji gusa. Uri kundeba iki we? Ndagushinga imyenda yawe ugende cyane. Ngenda kubwira ngo flash nayihaye umupolisi dukorana, ngira ngo naramugushikirije. Wa wundi Uramutse se? cyane, urabyumva neza? Wenda hari Ntabwo mu maboko iraboneka. meza. Rero ikindi cya kabiri, birasa nawe ubwe kumufatisha ni ikintu gikomeye cyane, yifitiye ibibazo bye, ndagenda tugahura. Umva, wari uzi se ko n'umwari yabyaye? What? Yes. Oh my God. Yarabyaye, ariko ikibazo gihari kandi ndi kumwumva, urumva, urabizi ndi umukiriya wiwe, n'umwana yarabuze. Nimujye mundeka jyewe, ibintu byanyu bimaze Umwari no yarabyaye? kundambira. Yes, yarabyaye. Umwana muzima? None wari uzi ko azabyara igikoko? Umuhungu cyangwa umukobwa? Ibyo ntibindeba, fata ko yabyaye. Ngo umwana yarabuze? Nuko amakuru nyafite. Kuki uri kundushya ngo ubundi utangiye kumbwira ngo warize, ngo ah please, naba narize naba ntarize ntabwo bikureba. Icyo dupfa ni iki? We. Ariko Doma, Imana iragukunda. Iherezo ryawe ubona ubu naririye ko ariyo Imana yaje. iragukunda cyane. Umva rero, ninjiye Umwari muri iyi yarabyaye, umwana yarabuze. Biragushimishije? 100%. Sure? Ndanezerewe. Ubundi nkorana Uriya n'igisimba, mwana nkorana n'umuntu. birasa yiyitirira ashobora kuba ari mu maboko ya se wamubyaye. Ibyo ntibindeba, icyo ndeba ni akazi kanjye, uranyumva neza? Nawe niba utangiye kumpinga umbwire y'abantu, sinjya nkorana n'abantu bameze gutya. Wanyijugunyaho wagira gute? Umaze kurya amafaranga yanjye menshi, urebye nawe wayazira. Amafaranga se? Yewe Domina, ntawe ntinya. Amafaranga. Cyaze chérie, biriya byangombwa ukigera hano, mama yangu, hariya ni ukwenjoyinga kweli kweli. Umva ikintu ngiye nahita nkora, tureze dufata amafaranga tujye Dubai, tujye aho bita ku kirwa cya Zanzibar, wane Al Mwinyi Hassan. Mwinyi Hassan uramuzi? Ibyo ni byo uri gutekereza? None tule pesa, turya amafaranga, twikure umuze rwose n'umwaku. Urabura byibuze gutekereza ko tuzajya tugurisha ino nzu, umuntu akagenda agafata amafaranga akayashyira kuri banki, umuntu agatangira akarangura, akajya Dubai he na he, no muri Kongo, umuntu akazana ibintu, umuntu agacuruza. Uri kwitegereza gutembera no kujya kuryoshya. Gucuruza, umenye ko dufite abishwa baturuka. Wacuruzanya Karina se keretse atakiri? Ibyo ukora byose. Cyangwa urego buriya ntibizadukurikira. Njye mfite abana bo ngomba kwitaho, ngomba gufata ariya mafaranga nkagenda nkajya Dubai. Nkarangura ibitenge cyangwa nkarangura n'ikindi kintu nzaba nahisemo bitewe n'amafaranga nzaba mfite, urumva? Ncuruze njye kuryoshya njye Zanzibar njye. Ni akazi kawe ariko ubwo njye nzasohoka, kuko njye nkeneye kureba isi, urumva? Nkeneye kureba isi nkajya Zanzibar, kwa Nyerere, nkarya isabaki bita kapitene, urumva? Captain from Ocean Indian, nkayirya nkayivubura rwose. Chéri, ibyo upanga byose umenye ko ari amafaranga ntazakwemera kuyangiza. Utangiye kuzana amagambo, ubwo yatse amafaranga bose urashaka kuzajya unegeka se? Y'abagore. Oya, ni amafaranga y'abagore se? Ya nta mafaranga nanjye afite, urana ufite, uzafata ayo nanjye mfata ayanjye, nimba ari ibyo utangiye. Nese wabona amafaranga ujya kwishima wowe? Kwishima ariko uzi ko bihoraho. Umva nkubwire, avoka. Amiki? Umva nkubwire, maje kuguha amafaranga yanjye menshi. Arimo amadolari. No kuza mbere y'uko uza. Mu mafaranga yawe harimo amadolari? 50. Ntabwo hano baradufaranga we, utwo ni udufaranga twe turya amafaranga. Amafaranga umaze kurya njye umubare Ese wayo. Wazanye hano kugira ngo dutongane? Njyewe nari nzi ko ikibazo cyanjye ukirimo neza, ugifite mu ntoki gutya, none sinzi ngo furashe ngo wayihaye ngo umupolisi. Hano ntaduherukana nawe, ndaguhamagara kandi ikibazo ntabwo uri gufata. Ariko se telefone. We nafata telefone ndi mu buhungiro, uzi ko bashobora kunturakinga neza bakamenya ahantu mperereye. Ubu se ari njye nawe? N'ubu ni uko ari njye wakwihamagara. Ari njye nawe wabwiye birasa yuko ufunze, ubu urumva ewa njyewe ndi mu mazi abira. Ahubwo dukora iki? Dukora iki? Wabwiye birasa ko ufunze? Of course arabizi ko ufunze. Ahubwo ikibazo birirwa bambwira ngo nkujyane, mbajyane njye kubereka aho ufungiye. Uzababwire ko naturutse gereza. Kuki uri kuwushyiraho? Njyewe ndi agati Ukasesa. kateretswe n'Imana katajya gahungabanywa n'umuyaga, ndi agati gakubiranyije, ukwicayeho nabi wakwitarukiriza, urumva neza? Bibiliya iravuga ngo wibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Icyo ariko si cyo kibazo. Mbwira deal, njyewe mbwira icyo wampamagariye. Njyewe nashakaga iriya Nigire mu kazi flash. kanjye. Iriya furashe ikaba urubanza rwanjye, bakabura ibimenyetso. None ndumva ukintaba mu nama wa mwavoka we, nubwo mvuga ngo ubanza utarize ukarakara, ariko birashoboka. Se kwiga ni iki? Icyo ushaka si uko ibyawe buzabibona? Urubanza rwanjye rwari urucabana, iyo mbimenya Ni ngashaka umunyamategeko nyamategeko utari pirate. Uretse gato. Soni. Si ubwo wibagiwe amabanga nkubiki? Wibagiwe ngo urubanza rwanjye ngo rwari urucabana, wibagiwe amabanga dufitanye? Ikaze rero. Maka! Ngwino hano. Zana uwo mukobwa, ntumusige, niba ari umukobwa nta n'ikizina. Muzane. What's going on here? Iki kidasanzwe si uko. Okay. Maka rero, mbonye ahantu umwana w'umukobwa yabaga muri ari kuba ahantu hadashimishije. Ndavuga gute umwana w'ahantu ameze gutya adafite inzu? Ndamubwira fata imyenda yawe uzinge uze tujyane mu rugo, hari ibitanda byinshi, utazemera ko mubana nta kibazo, tugende dusabana. Bivuze iki rero? Bivuze ko guhera uyu munsi Kayidi agiye kuba muri runo rugo. Ndeba murarya hano, muranywa, murishimye, undi mwana ari kuburara kandi nta hasi ajya mu bandi bana. Si mama wabaye iki? Maka, wihangane utanzamura isukari. Ndi mama wawe, ibintu ndi kuvuga namaze no gushyiraho akadomo. Uri mama wanjye ku buryo ufata umwanzuro mu nzu yanjye. Yego. Ikindi kandi umuntu witwa Hirwa Niba atarakira biramureba, hano ntabwo ari kwa muganga. Ndashaka umufate umusohore. Mundebere ndava mu bibazo nkajya mu bindi. Bira ubwo uri kwiyahuza izo nzoga mbere yo gusinda banza wirukane bari abakobwa. Wowe warabansuzuguje, ndababwira ngo bafate imyenda yabo bakandeba nk'ikimbwa ihaze bakansuzugura. Ndavuze ngo babwire batashye. Niba udashaka kubirukana birasa. Niba wumva udashaka kubirukana, njyewe urambwira mfate imyenda yanjye nigendere. N'ubundi wambwiye ko uriya mwana atari uwawe, n'ubundi kubana na nyina utari uw'umwana wawe nta kintu byakumarira, n'ubundi mama wawe yagiye atansezeye. Tekwa! Ako ceceke ibiki wewe? Ese ubundi no bakuroze. Bandoga se bandoga iki? Ubwo uri kunywa izo nzoga n'ibibazo byuzuye muri iyi nzu. None se bakugeza maze kubansuzuguza, ndabwira mama Rwera ngo genda, akandebera gutya ku rutugu. Ufite nyine amajipo haraye yabeye, uyu ufite ibyo warebyemo. Akose none uhinduwe n'iki mwoga byawe? Ngenda babwiye ngo nibamvire hano ntabwo mbashaka. Kandi niba ubashaka muri iyi nzu bira, ngenda afata imyenda yanjye ngende. Iki se? Kanguka. Nkanguka se urabona ndyamye? Oya ushobora kuba uryamye usinziriye. Inde uryamye? Kurota make. Ngende kwibaza ni wowe umwari ufatanyije na mama wawe muransuzuguye, mama wadutaye mu bibazo. Ese ari nka mabukwe wundi muzima yansiga muri ibi bibazo ndimo? Ntacyo nyine bimubwiye, ntacyo bimubwiye. Ndavuze ngo bari abakobwa ntabwo mbashaka hano. Babwire ngo mbere yo gusinda bazingisha, kandi utabazingisha biragenda sohoka. Umwana nta muntu n'umwe uri buze kuvana. Nta muntu uvana. Nta muntu n'umwe uri buze kuvana. Nta muntu uvana. Ntawe bira. Ntawe. Turareba. Ntawe nta muntu uvana. Akose ubundi reka nkubaze ikintu kimwe. Wabaye iki n'iki cyane? Bamariye iki hano? Bamariye iki hano usibye kunyongerera ibibazo? Ibura ry'umwana wanjye ntabwo bariri inyuma, usibye ko nawe ntagushira amakenga. Akose none ibi ni ibiki mboga byawe? Se none jewe ujye byanandenze ubu muziki muvuga kabisa. Uzi ko umwana ko mbona umwana agiye gutuma uba umusazi bimeze bite? Ndabuzwa n'iki se kumuba? Weho ba muzima, wo ba muzima. Haruwo nibye. Wo ba muzima. Haruwo nibye. Wo ba muzima. Nyine haruwo nibye. Haruwo nibye. Ese gukomeza umwishinja? Wowe gukomeza umumbaza. Ntamukubaza se? Naramujyanye. Ntabwo ngushira amakenga. Nakubwiye. Ntabwo ngushira amakenga. Ese umwana ubu turi gupfa ikigo. Umwari umva ese umwa reka nkubaze ikintu kimwe. Umwako nge nawe dukundana tubanye neza nawe. Ndukundana nawe. Indukundana nawe uri gunsuzuguza aba bakozi n'abari abakobwa. Ese umwa nk'ubu ko namenye kuri umwana wa Domina nkaba narigeze ngirana nawe ibibazo nkaceceka, nkaba nta kibazo na kimwe mfitanye nawe, nkaba naremeye ko tugomba kubana muri iyi nzu nk'uko byari bisanzwe. Umwana w'umugabo wawe ndabyumva neza, ufite amabanga yanjye menshi ubitse. Ayafite cyane, ariko ikibazo ndi kwibaza. Twarizeranye, ntekereza ko atari we wambambisha. Hari ibyo wagerageje gukora kugira ngo no kuba ndi hano bifitemo uruhare. Erega nawe wambambisha, ariko ndababaye Domi, ndababaye pe. Ukuntu utangiye gutesha agaciro akazi nkora, nibaza udufaranga umpereza niba ari two urabona ukuntu ungana. None se uko tuba twariye izo ruswa nyine mwamwariye, ibyo ntacyo bitwaye, mujye muziduha tuzirye. Ariko se akintu numvise ngo Domina ngo ibiki n'ibiki, wishimishwa yuko umwana w'umwari yabuze? Uriya mwana Birasa yari yatangiye kumugira uwe, kandi ibikomoka mu nda ya Birasa nibyo kuzantwarira imitungo. Nariye menshi aya yo rwose. Reka rero nkubwire muvandi, ariko buretse mbere yo kumbwira nkubwire ikintu kimwe. Buretse mbanze nkubwira, kandi wavuye umwari ni umuhanga. Ni umuhanga pe. Rero jye ninjiye muri diru yawe umbwira ngo ikibazo ngo uzampereza ngo inzu ngo umpereze imitungo, ariko niba hajemo ibintu uzi ko ubanza ushimishwa ko umwana w'umwari yabura yapfa, bishobora kuba ahubwo ari wowe wanamutwaye. Mu bintu rero byitwa kuba watwara uriya mwana. Hari amakuru mpaye meza cyane, ahubwo urakoze cyane. Tuvuge se kutayazi. Ni wa mugani uwo mwana yagiye yateye yabuze ati. Reka rero nkubwire. Ibyo ntimubingerekaho, dore ko kakuze nagowe, ibyo ntimubingerekaho. Ahubwo agiye muri yamfashe n'ibindi. Umva rero nkubwire. Igihe icyo twaje kumvikana hano ni amafaranga, ni akazi. Turi kugendana, niba hajemo ibintu byo kwicana, uwo sijye. Urabyumva neza, sinica pe. Nase nge ngo ndagutumye ngo wice. Uye ngo urantumye ngo wice. Iyo utangira gushima Imana ngo umwari ngo yabuze umwana, bisobanuye umwana ari mu maboko ya Seshema. Ko Uriya mwana ntabwo ari uwa ako Birasa, ni uwa kantu. Shema. Tushayise. Oya, ntabyo nzi. Eh, Ariko kora niko hano. mbiketse. Kora hano. Ay, ay. Nta muntu ujya upfa kunkora mu ntoki, Rero uzabaze. Uzabaze, nta muntu ujya upfa kunkora mu Ariko ntoki. reka nkubwire, uretse ko turi gukina deal, ukeka ko ntakuzi? Ndakuzi bihagije. Abo miliyoni zigeze nko muri 50, dufashe miliyoni 1 tukajya kunezerwa, tukibagirwa za kavuno nkweto mwibahena na matibori bari baratugize nk'imbata zabo. Waba iki, mwana wanjye? Uzi se naboneka nzakugurira iyo fi. Woshya, ntabwo ugura kugura. Kokereze neza. Hasi ugura, agenda umwana bagurira, bamubwire Toni. Tuzaba turi gusangira se, chéri? Ujye uba ngo uzangurire se. Nzagura iyo fi, tuyiteke, tuyisangire, ariko ibyo kumva ngo uzajya Zanzibar. Ifi yo mu rugo niyo mu kabari se biramera? Reka reka, Zanzibar. Zanzibar kabisa, uba ubizi, miliyoni Zanzibar, kandi kugenda n'indege, nta no kuzagenda n'imodoka. Tike ntabwo yarenze amadolari 200, wenda 400 rero tuba. Bamwihorera, icyo nzi cyo Tujye turya ubuzima wumva, ariko ubu ugenda ahangayitse, ntabwo ukizi. Ufite abana, mwana. Abana ndabizi, ubu twite n'uwo mu rugo baburetse amafaranga ni menshi, miliyoni 50 zirari ngaho. Irebe runo rupangu, reba guhera hariya kuri portail, ukamanuka hariya kuri robine, ukakata hariya inyuma ku nzu z'apangayi, amafaranga arumva ari make. No shyiraho nayo inzu yawe noneho, cyangwa azagurisha iyawe, ayawe uyakoresha icyo ushaka, ujye ariyo uzacuruzamo, ariko hano ku marangi kugira uruhare rugaragara. Ubundi ufate miliyoni ugende kuyiryoshya. Situza turi kumwe se, chéri wangu? Ibyo bintu ndumva ngiye nkuretse, tuzabiganiraho tubigezeho, sibyo? Kandi mbona uzampinduka. Oya, ntabwo ako chéri. Kuki ibitekerezo byose bikasa? Impamvu ndi kumva ko ibyo bitekerezo byawe ntabwo biri gutuma ngerayo neza. Urabura gupanga umushinga ubyibushye twahita dukoresha Ubu mushinga nawo amafaranga. tuzawukora erega. Mbere yo gukora aho ngaho tuzaba twicaye ku mazi, nuzaba turi gutekereza neza imishinga, tuyishyira ku murongo, dukora master plan y'ibyo tugiye gukora. Kandi niyo mpamvu uzapfa wishwe n'inzara. Ubwo uzaba nta mafaranga menshi muri miliyoni 40 tuba twabonye. Ahubwo reka tube tuzipange, ni ugukora imyitozo. Cyane n'ikote basigaye babura iva mu ntuza ngo muri Turukiya, niryo nzagera nambaye. Ubwo naryo rigura miliyoni? Oya, ni nka 420. Ubwo se ni menshi? Cyangwa zuba kwise gakire. Nawe utavaa bazin riche, urayizi, niyo uzambara mama yake. Urumva ku buryo uzagenda tupendeje imyanya ku ikote, tumanuke mu ndege, dukura twa tuntu tw'utuvarize. Abana zabasigira abakozi babiteho, natwe tubajyane muri crèche. Ariko yumve. Ariko wabaye nyamara isi ni ntoya, isi ni nto, ntabwo twaba tubisize se byose, ntabwo bari batwite. Byihorera, nizeye ko tubyemeranijeho. Sha, simbizi. Ariko wagiye unyumva ibyo nkubwiye. Njye reka nkubwire, reka tubibaye tubibonye. Ariko gusa niba wumva ko ariyo plan ufite yo kumva ko wafata amafaranga miliyoni yose yo gupfusha ubusa, Ariko uku ni kandi ari ibintu byoroshye, niba ushaka gutembera, ego twaravunitse. Oya. Twaravunitse, twashyizeho amafaranga, ngiye narahiye, narakubiswe, nagize gusa ikintu numva kizima, twashaka umushinga cyangwa tukagura indi nzu nziza. Cyakora ntabwo ibyo ngibyo kuba ngo twarya byakora umushinga twaba dufite. Ubu miliyoni 50, kuko miliyoni 1 nta kintu, gusa wagura inzu ya miliyoni 49 ntabwo wayibona. Aho turemeranyije. Sawa. Kandi ajyane. Wowe urumva uri ku rwego rwo gufata umugore n'umugabo ukabacumbikira mu nzu? None uyu wagiye kuba hano nk'iki? Nk'umukazana wanjye umukazana wakametse kikamubera umukazana uzi uzi agaciro. Azarongorwa n'undi muntu utari makare. Azarongorwa nawe. Are you sure? Yes. Really? I'm sure. Uravuga cyane, hari ijambo ufite hano? Ararifite. Yarihawe nande? Narimuhaye. Mama, uru ni urugo rwanjye, sibyo? Umva nkubwire wa muhera. Ntabwo wemerewe gupfa urongera kuntukira umugore. Uwuhe mugore? Uyu muhemu ndavuze agasohoka na Hirwa, wowe usohoke. Umukobwa mwiza wubaha, umukobwa ufite umukobwa ugira ukuri, apana. Maka, windeba nabi. Murebe wishimye. Kuko ibintu byose navuze byose ni ukuri, kandi nta na kimwe nabeshye. Nakureba neza kubera ko Wavuze iki uzamubera se? mama w'umwana. Iki? Wavuze iki? Icyo utabaza ahubwo ni iki? Monarisi. Ndashaka unsubize, wavuze iki? Mugabo, uretse gato se mama, ko nshimye Kelly Monarisa, ntuvuge. Okay mama, Mark, ko nshimye Kelly yakubwiye ibyanjye na Mark na Hirwa, we yaba yarakubwiye icyo yapfuye na Mark? Aramaze. Uyu ni umwana wanjye, we namugiriye ku gisi. Mark. Wowe na Hirwa mbumbye n'ababona muri runo rugo. Are. He. Umva. Biriya ndavuze ngo bari abakobwa birukanye. Ntabwo mbirukana. Ntabwo birukana? Ntabwo bishoboka. Ntabwo ubirukana? Ntabwo bishoboka, banakoze n'ikosa rikomeye kujya kubirukana. Ndabirukana kubera izihe mpamvu? Okay, ngaho basigarane. Basigarane. Ujye Ngende. wose. Basigarane ngende. Ni ahantu ho kujya ugomba kujya. Basigarane. Umwana. Ngende. Umwana. Urongera kumbaza izo ntoki. Ndavuze ngo icara hano. Inde wicara? Inde wicara? Umwari. Ndakubwiye ngo niba ushaka ko ngoma muri iyi nzu, irukana bari abakobwa. Okay, ngaho icara tubivugane. Turi kumvikana, turi kujya inama. Icara nyine, nta kibazo. Njye ndategetse. Icara tubivugane. Ndategetse. Nta kibazo, nabyumvise. Ngaho icara tubivugane. Nabyumvise rwose, wategetse, reka mbirukane. Icara tuvugane. Ngira ngo urabizi ko mama Rwera twamushinjije kenshi Iyo ni kwiba disikuru. umwana. Ariko se basi byura wacecetse ukanyumva koko, ko nemeye ko ngiye kubirukana, byura wananyumvisha. Urabizi ko mama Rwera twamubeshyeye ko yibye umwana, muzi inshyi n'inkoni zose mwamukubitaga muri uru rugo. Urabizi ko mama Rwera ari umwe mu bantu twafashije kubera ikibazo cy'ubukene bukabije. Mama Rwera nta kibazo na kimwe gihari, yarakwitangiye, akora buri kimwe cyose, aremera arakubitwa, agira gute, kandi ubizi ko azira ubusa, atazi n'irengero ry'umwana wacu. Wenda Karara we reka tumwirukane pe, nta kibazo. Wenda we nicyo kibazo, kubera ko wenda Karara we Nawe mwaketse ntabwo nshaka ko agira aho ajya atarampereza umwana wanjye. Ahubwo wenda ku kantu uvuze ko niko, reka tureke n'ubundi bagume hano Nako tumaze ndashaka gushaka kumwirukana. umwana. Aho nyumvira. Ariko se mwana, uzi ko ufite ikibazo cy'umwana koko? Umwana yaguteye trauma, ngenda byemera. Ninde ufite trauma? Ufite trauma. Ninde ufite trauma? Niyo mpamvu urimo uravuga nabi. Birarabona afite trauma. Ufite trauma, ni ukuri kw'Imana. Kandi reka nkubwize ukuri, reka guhangayika, umwana turamushaka kandi Wowe rero turamubona. utayifite, sigarana nabo. Reka ninywere inzoga. None se ngire urugo rwari rurimo umuntu muzima ruhindutse ibisazi. Aho se noneho uyu muriro ndawuzimya nte mukabyara? Kandi ibi byose ni mama, ibi byose ni mama. Nk'ubu Karine byibura yaza kugenda yanambwiye, ntabwo ibi byose byari kuza kubaho. Icyumba urajya muri kiriya garde-robe, urayibona, utwenda twawe udushyiremo. Hanyuma hariya hari n'agakoma, uswe mu teremusi mu. Murakoze mama, bareke muganire. Ntaho uri bujye. Arahajya. Mama, ntaho ari bujye. Uvuze? Ntaho ari bujye. Uyijyane hehe? Ntaho ari bujye mama, wapi, ntabwo. Tugende mu cyumba. Iyo myenda yijuguye. Sohoka. Asohoka hehe? Maka, kubita jyewe, kubita jyewe. Genda ujya mu cyumba ufate igitenge cyane uhindure. Kubita jyewe Maka, kubita Mama, jyewe. ntuze kugerageza. Ndavuze ngo kubita jyewe. Gute usuzuguza uyu nguyu? Gute unsuzuguza umuntu waciye? Uri ari uriya n'uyu nguyu uzi gucumbikira umugabo babazana kwiba. Mama, bigeze aho mpitiramo umugore. Utamuha Maka ugatuma nkora icyaha. Bigeze aho mpitiramo umugore. Ntabwo ari we muri uru rugo. Urabyanga ndakubyaruka. Nta kibazo. Nta kibazo nanjye. Umva Kayiri, ryama umuzigo. Uri gukangana. Uri gukangana. Wow. Son. Babe. Mama please, ndakwinginze ntuze gutuma nkuba. Maka nkubita ikosa urari urancanga mu kintu ucange mu rundi buti imbere y'umugore. Soni. Mama warambyaye, uranyotsa, urankarabya, urandera, ukora ibiki byose. Ariko reka nkubwire ko hano hari urugo rwanjye kandi ndi umugabo. So rero ndadesida ni iki kiguma hano n'iki gisohoka hano. Hano haraguma Kayiri, iyi mbese irasohokana na Hirwa. Niyo atari ibyo nawe musohokane, ndasigara no mukazana wanjye. Wowe igihe kizagera wizane. Babe, come. Mama urongera kunkoraho please. Ndashaka kunkutira imbere y'umukobwa, ndashaka kunkutira imbere ye. Nibyo ushaka. Yewe. Kandi nkubita, ndashaka ko nkubita. Mama ware. Nyine nkubita. Igukanga nde? Nasaya twatarankubita we nka stove. Se ni iki? Soni. Karasera agacuri kunsuzuguza wowe. Imanira kosi, hey, wanyuze mu buzima bubabaje. Imanira kosi, Imanira kosi, yeah. Byose uri kunyuramo, byose bizarangira. Natitadiri herezo, yeah.